ndabasuhuje mwe mwese mukomeje gukurikira BTN TV muri aya masaha yino mwanya wa makuru mu rurimi rw'ikinyarwanda na makuru aza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira umuturage witwa Habimana Simoni Pierre utuye mu karere ka Muhanga yavuze ko kuba ari we mugabo ukubitwa n'umugore we mu mudugudu ngo bimuteye isoni naho polisi y'u Rwanda ikorera mu karere ka Musanze yatangaje ko ku bufatanye n'abaturage hafashwe abantu 94 bari mu nzu basenga barenze ku mabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 hanze y'u Rwanda abadepite babiri bo muri Kenya barwaniye mu kiriyo inyuma yaho umwe hashinjije mugenzi we ko ari umujura naho perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Joe Biden yatangaje ko igihugu cye kiteguye gufatira ibihano Myanmar ni nyuma yaho igisirikare gihiritse ku butegetsi abatowe n'abaturage ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezwaho nanjye umufasha Fabiola ndi kumwe na Jeff Nyonzima ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze reka mbibutse kandi ko aya makuru ushobora no kuyakurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Facebook ndetse no kuri Twitter ni BTN TV Rwanda ndetse nyuma y'amakuru ushobora no kuyasanga ku rubuga rwacu rwa YouTube naho ni BTN TV Rwanda ku munsi w'ejo habubatse ibyumba by'amashuri n'abakoze muri VUP mu murenge wa Jabana hano mu karere ka Gasabo bazindukiye kuri sako ya Jabana aho bavugaga ko batahava badahembwe ngo ni nyuma yaho bamaze amakenze ni agera kuri ane badahembwa naho ku ruhande rw'ubuyobozi bw'umurenge wa Jabana bwo bwatangaje ko amafaranga yabo baturage ahari reka byinshi kuri iyi nkuru tubaze mugenzi wacu Ndahiro Valence Papi iki cyorezo umuntu kirwaye leta imwitaho kandi ikamukurikirana ikamuvuza kanakira ikamuha n'ibyo kurya none twebwe twishwe n'inzara nta muntu dukurikirana n'abaturage baturutse mu bice bya Muhororo bwera mvura ndetse no mu murenge wa Jabana aho bazindukiye ku murenge sako Jabana ngo nta kindi cyabazinduye ni ukuza gushaka amafaranga yabo bakoreye ku masite bagiye bubaka ibyumba by'amashuri muri uyu murenge wa Jabana ubwo twahageraga twasanze umwe mu babyeyi wari urimo guhinda akadegera avuga ko marari imumereye nabi ngo ndetse n'inzara ikaba imugeze ku buce ngo mu gihe yakoreye amafaranga akaba ashize igihe kingana n'amezi abiri amaso yaraheze mu kirere ngo ku buryo nayo kugura ibinini kugeza kuri uyu nshuro yayabuze umuyobozi w'umurenge yari yaje atwizeza ko amafaranga yacu ari hano muri sako tubonye inzara igiye kutwicira kuri site dufata icyemezo cyo kuza kuyareba kuri sako twayabuze abantu bo muri sako bari kuduhinda ngo nitugende ngo ntayo baduha bamwe muri twe dufite imiryango yishwe n'inzara mutugaraho duteye ntago baduha ku biryo baratubwira ngo dukorera leta iki cyorezo umuntu kirwaye leta imwitaho kandi ikamukurikirana ikamuvuza kanakira ikamuha n'ibyo kurya none twebwe twishwe n'inzara nta muntu dukurikirana murasaba iki turasaba ubufasha batwishyuriza amafaranga twakoreye amakenze nane tukaba twanasabaga ngo bajye baduha serivisi dukwiriye nk'abanyarwanda gitifu umurenge turahari ariko ntaga tuvuganira na n'ubu abakozi basako baracyasohoka bakaduhinda njye ubu tuvugana ndanarwaye nabwiye ikibazo abakozi bakora muri sako banga kunyumva usibye umubyeyi ugaragaza akagahinda ndetse n'uburwayi bwe n'abandi bashyira amajwi yabo ejuru batabaza ngo dore ko minisitiri ari kuri televiziyo y'igihugu yivugiye ko amafaranga y'ibyumba by'amashuri ngo yose yasohotse aba baturage bakibaza nimba hari ahandi yaba ararigitiye bikabayobera ikibazo nyamukuru muba muri dufite ni uko tudahemberwa igihe kandi ubuzima tubayemo hano muri Jabana twese turya tuganya amasoko ni ukuvuga ngo natwe tugenda dukora duhatiriza kuko tuba turi mu mibereho mibi nawe tukava tuti kwa makenza ni abaye ane ye ministre ako makuru twakudukurikira yavuze ko amakenze ni yose abakozi bakoze n'abarwiyemezamirimo bazanye ibikoresho ku masayite amafaranga yose yageze mu nzego z'ibanze turava tuti watubariza niba noneho ubu tugiye gufata ku gakenze ni gato ayo mafaranga nahagera nibura tuzabonera ikenze n'eshatu rimwe zisigaye nibura umuntu agira ikintu cyamufasha tuve no mu bukene nicyo kintu twagira ngo tubarize umuyobozi bari baturimo ikenze n'eshatu ku bw'igitutu cy'itangazamakuru duhabwa ikenze n'ebyiri nabwo cyagiye wahavuye kuko gitifu yari yarangije kutubwira yuko nta mafaranga no ku karere ahari twibaza yabonetse ati mu minsi itarenze itatu
ikindi kibazo dufite uwivumbuye wese akava mu kazi akagenda abasigaye bakora nibo baje guhembwa twebwe twaragiye nana kanunu kamafaranga rike nzeni ya soswe ya munani baje guhemba ya 9 bibaye mu bwiru baje guhemba ku munsi wa konji twebwe nago ibyo bintu twari tubizi ese yo kenzeni basimbutse tuzahembwa ryari ubu ikenzeni turimo gukorana ya 5 muri zo kenzeni zose barayisimbutse bare bikenzeni dufitemo harimo nabafitemo umubyizi umwe ufite myinshi nahengeje 6 izindi kenzeni zose zuzuye barazisimbutse twe twibaza impamvu bafashe ikenzeni irimo utubyizi duke akaba ariyo baduha none hari niyo basimbutse kabiri icyo kibazo nicyo dufite kandi nanone bari batubwiye ko tuzahembwa kwa 5 kwa 5 ntibyakunda Rwamucyo Ruhide Gonzague umunyamabanga nshingwa bikorwa w'uyu murenge wa Jabana avuga ko amafaranga koko yaje ngariko ikibazo ni ubwinshi bw'abantu kandi hari umubare runaka sakigomba guhereza amafaranga twaje hano mu byukuri ni konji ariko muzibanza kenshi ntago tugira konji kubera imiterere y'akazi ndabaha nk'urugero twaje hano kubera yuko turabizi neza yuko dufite abaturage bakora ku mashuri dufite n'abaturage bakora kuri VUP bakeneye amafaranga mu buryo bwihuse amafaranga yabo rero yaraje ariko bitewe n'imibare y'abagomba kuyafata benshi ndetse birenze n'ubushobozi bw'imikorere ya sako byabaye ngombwa ko tuza hano kugira ngo byibura tubafashe no gusobanura abaturage bakeneye amafaranga mu buryo bwihuse birumvikana barayababaye ariko biragendana n'ubushobozi bwa sako hari uwavugaga yuko mu by'ukuri nk'abayobozi tubatererana ntabwo ari byo ni nayo mpamvu twaje hano impamvu tutabatererana ni twebwe twasabye twakoze n'ubuvugizi kugira ngo sako ikore ku munsi wa konje ni umunsi w'intwari bagombye kubona konje ariko bitewe n'uburemere bw'ibibazo by'abaturage bakeneye amafaranga twabasabye yuko bakora ndetse twapanze n'uburyo abakora ku masite cyane cyane y'amashuri bagomba gukurikirana nk'uko mwabivuze mu bushobozi bwa sako ifite umurongo w'uko itagombye kurenza abantu 150 ku munsi ku masite yose dufite abakozi barenga 1000 ni nayo mpamvu uyu munsi hagombye kuza site imwe ya Nyarurama iyindi yabwira mvura ikazaza ejo kano rero kuba baje nyine birumvikana n'ububabare ni ukugira ngo bo kubwabo bumva bagombye kuhava ikibazo gikemutse turakora igishoboka dukomeze dukore kugeza na ninjoro ya masaha turaza kuyarenza kugira ngo turebe ko twabafasha babone amafaranga amasite arimo kubakwaho ibyumba by'amashuri ngo ntagakaza ari kamara ngo bashake birukanwe kuko bavugana n'itangazamakuru ngo ariko bishyurwa yo bakoreye tutarimo gukora twirukanwe ngo kuko twavugishije itangazamakuru nicyo kibazo dufite babirukanye ko mwavuga n'itangazamakuru umuntu wese uko watubonaga uwabashije kugira icyo avuga naye njye yavuze yuko nange ngiye w'ubwanjye atanshaka mu kazi ke uwo munsi nazinze ibikoresho byanjye ndataha icyo kibazo rero nicyo dufite duhembwe bakurikije itangazamakuru bikibazo ni ikibazo kuko ndibaza hano nago ari njye wengenye n'ufite ikibazo sindi n'umuvugizi w'abakozi ako bibaye ngombwa iyo kenzeni byubahirizwe ayo mafaranga bavuze ko yasohotse njye bamutwe dusige naga kenzeni kamwe n'abandi bakozi usigara akora kore baratwambuye inzarira twishe n'uri mu kazi niyishimye bagiye kumuhemba bakoze imibyizi mikeya akaba ariyo bafashe ngo niko ariyo makeya ayo make yavuye hehe andi yo yaburiye hehe ese bazasubira inyuma BTN TV mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi arakoze mugenzi wacu Ndahiro Valence Papi tuvuye hano mu mujyi wa Kigali reka twerekeze mu ntara ya Majepfo aho umuturage witwa Habimana Simon Pierre utuye mu karere ka Muhanga mu murenge wa Shyogwe yavuze ko kuba ari we mugabo ukubitwa n'umugore we mu mudugudu ngo bimuteye isoni ni nyuma yaho umugore we ngo usanzwe n'ubundi amukubita ku munsi w'ejo yamukubise bapfa ko yagurishije ibishyimbo ngo ubundi agataha ahumura inzoga
nubwo uyu mugabo we avuga ko yabigurishije kugira ngo abashe kugurira umugore we wari wamaze kubyara inyama. Ni inkuru ku buryo burambuye na mugenzi wacu Mahoro Samson. Mu karere ka Muhanga mu murenge wa Shyogwe mu mudugudu wa Kavumu havuga amakimbirane hagati y'uwitwa Uwizeyimana Simon Pierre ndetse n'umugore we Louise. Ubwo BTN TV yageraga muri uyu mudugudu wa Kavumu yasanze uyu Uwizeyimana Simon Pierre yigaragura hafi y'amashyiga ataka ngo umugore aramwishe. Uyu Simon Pierre agana na BTN TV yatubwiye ko ngo yari yiriwe mu rugo ashakisha icyo guha abana, yewe ngo anatekereza icyo yahemba umugore wari umaze iminsi birabyaye. Intandaro yo gukubitwa n'umugore we yabaye kugurisha ibiro bitanu by'ibishyimbo ashaka kugura inyama ngo yondore umubyeyi maze umunsi umwe avuye mu bitaro. Akomeza avuga ko ngo nyuma guhisha inyama yikojeje kuri botike agiye kugura ubugari, maze ngaza kugurirwa agacupa n'umugabo wamubwiraga ko amusuye kuko yabyaye, maze ngageze mu rugo ngo muhumuro w'akagacupa umubera impamvu yo gukubitwa n'umugore we. Masaha nimugoroba niriwe mu mirimo kubera nari mfite nyine umubyeyi uri hano mu rugo, nuko nkomeza nshakira n'abana icyo barya, hanyuma rero nza kuza kubona hano hari udushyimbo dukeya, navuga nti udufaranga twari dufite twashiriye ku bitaro, navuga nti batangaho nk'ibiro bitanu by'ibishyimbo ashaka ikintu namukirira mu gasombe nkaraba ko namwondora. Nuko rero ndabitanga niho amakimbirane yaturutse, maze kubitanga ndagenda mpaha izo nyama ndaza nyine ndateka. Nagiye kugura ubugari hano hirya kwa Jean, umusaza twahuye yarambwira ati ngwino ngu Felicite, hanyuma rero angurira agacupa ndamubwira ntumva ndi kwihuta dore burije kandi abana bashobora kuryama batariye, nibwo nakagotomeraga mbita ko nza mu rugo. Ubwo rero yumvishe impumuraho nibwo yatangiraga rero gutongana ngo azane ibibazo byinshi. Yankubise uyu mugabo wanje kugira ingingimira ndetse n'isoni zo kubwira BTN TV kasanzwe kubitwa n'umugore we, yaje gutabara avuga ko ngari we mugabo wa mbere ukubiswe muri aka gace kubitwa n'umugore we, kandi ngo kubwe we ngababona ko yakoze ibyiza byinshi bityo ngatagakwiye guhembwa imonde n'umugore we. Amakimbirane yo ntabwo yabura mu bashakanye wenda bukeya, aya ntabwo ari isoni. Burya hari igihe kibaho umuntu nyine akamerikaza mbonye bikabije cyangwa byongeye nyine nakwiyambaza ubuyobozi kuko unabiye ari ukwihagararaho. Hari igihe byabagaho nyine ni ubwa mbere nta bandi bagore nyama no bakunda kwigira ibishega bakuri, nta bandi bagore njya numva bakubita abagabo, ni njyewe byabayeho kandi nta n'ikosa mba nakoze ku buryo nta n'icyamba nakoze ku buryo nahembwa. Abagabo b'abaturage ba Simon Pierre bagana na BTN TV baduhamirije ko ngo uyu mugabo asanzwe akubitwa n'umugore we ndetse rimwe na rimwe ngagatukwa bikomeye bigatuma bifata ku munwa. Bisanzwe bibaho nuko bitageraga hano n'ubundi. Yego. Iyo tugahana umugore wa mugore we umugabo wawe waje utamushaka ko yanga ubundi se ngo buracyavutse ngo cyagize natwe tukumva biratubabanye nk'abagabo bagenzi be tukumva turababaye cyane. Yari afite n'agakoni ibanza ariko yamukubise ubwo ngubwo arahohoterwa. Ariko nta mugabo numva inaha bari bakubitwa bigeze hano. Abagore bagenzi ba Louise babwiye BTN TV ko iby'uyu mugore yakoze atari byo, yewe ngo banahamya ko ngo atari ubwa mbere akubita umugabo ibyo bafata nko kubasebya. Yabyaye bimeze nabi rwose uriya mugore ibintu akora ntabwo ari byiza. Nasanze akurura umugabo amujyana mu nzu, umugabo namukurura amujyana hanze. Turasakuza cyane abantu barahurura. Bahuriye ngo nimukinge ngo umusohokere mu rugo. Yamukubise rwose si ubwa mbere si n'ubwa kabiri. Oya adusebya rimwe se cyangwa kabiri. Niba buri munsi rwose ibyo turabimenyeremo n'umudugudu. Kubivuga ni uko nzi yuko nta mugore ukubita umugore. Nzi ko umugore ari ukubita umugore. Aba baturanyi b'uyu muryango babwiye BTN TV ko ngo basaba inzego z'ubuyobozi kure icyo bakora ku bibazo nk'ibi, ariko cyane cyane bagasaba inzego z'ibanze kujya zikemura amakimbirane hakiri kare. Yemwe n'abayobozi barabibona ntabwo birambaho. Yende kubitwa mwene buriya buryo ukubita umugabo uri umuntu w'umugore sikosa se wabona umugabo ukubita umugore ntabwo wabona umugore ukubita umugabo, ariko njye ntabwo njye byambabaje ntabwo uramba ukubita wowe nta mugabo ngira nta n'uwo nshaka. Mu kiniga cyinshi uyu Louise ushinjwa n'abaturanyi be guhohotera, gukubita ndetse no guhoza umugabo wo ku nkeke, yatubwiye ko ngo amakimbirane bagiranye aturutse ku bishyimbo umugabo yagurishije, ariko ngo kuko umugabo we yari yasinze ngo umugore yaramubwiye ntiyamwumva, ngo nyuma yaho umugabo we ashatse kumukubita ndetse akamuciraho ingutiya ngo yaje gufata agakoni yirwanaho, ngo maze ubwo yakubitaga umugabo warigaragura ibyo bavuga ko ngo byatewe n'agacupa. Akomeza avuga ko ngo yicuza ibyabaye ndetse agasaba imbabazi avuga ko atazongera gukubita umugabo. Ku birebana no gushinjwa n'abaturanyi ngo kuba yari asanzwe akubita umugabo we, yabihakanye avuga ko ngo ari urwango bamugirira umugabo kubona ibishyimbo
ari ntabyo byo byishimba byihoreye kubikurisha ubu nagudutse umugongo ndikuva ndavuga ariko ibyo ngibyo byaje kugusa nkaho birangira umugoroba bamaze kugera n'ubundi sinzongeye kumusomya aragaruka ariko n'ubundi akagaruka nshakisha atako yigaragura hasi ariko nta bindi bintu birenze buretse ko se kiba basabye umuntu uti icyo kintu kibeho ariko ntange ubundi icuza none se ubu ngubu abantu barabeshya abantu bino barasebanye barabeshya ntabwo bakunda abantu bahandi ntabwo ujya umukubita ni ukubeshya ni kwa kundi mu rugo dushobora gucamukana kuko we agira akamere ko kuba yajya havuga akigaragura ariko ntabwo ibyo bintu nawe ubwe ni mu mubaza ntabwo ababwira ngo ibi bintu nibwo bwa mbere bibaye ahubwo ngewe numvishe binteguye ntabwo azasubirane ntabwo azasubira umujinya ntabwo ari ukuvuga ngo ni ibintu utagize icyo asaba ubuyobozi avuga ko ngo kuba yakubiswa bifata nka kamera y'uwo bashakanye kandi ngo ntacyo yabikora gusa bagiye na BTN TV ku ruhande batubwiye ko ngo ari isoni afite zo kuba yarega avuga ko ngo akubitwa n'umugore kuko ibi bidasanzwe mu gushaka kumenya byinshi kuri iyi nkuru BTN TV yagejeje kuvuga n'umunyamabanga nshinga bikorwa umurenge wa Shyogwe atubwira ko iki kibazo batari bakizi ngo gusa aho bakimenye bagiye kugikurikirana mu maguru mashya iyo nkuru cyangwa amakuru y'uwo muntu uhohoterwa ntayenzi kujya ntuho ahubwo icyo njye nasaba ngo birasaba ko mpita mbaza mudugudu hareba uko nzabageraho kugira ngo mfashe uwo muntu ko n'ubusanzwe umuntu uwo ari wese uhohoterwa tugerageza kumufasha kugira ngo ibyo uhohoterwa rirangire kuko iyo ritinze ishobora kuvamo n'impfu bya hato na hato hirya no hino mu Rwanda hakunze kumvikana uburinganire n'ubwuzuzanye mu miryango ndetse si na kenshi humvikana abagore n'abagabo mu ngo barwana yewe gukubita umugore mu Rwanda ni kirazira ariko ibyabereye mu karere ka Muhanga ni igitangaza dore ko ngo uyu mugabo asanzwe akubitwa n'umugore we ku rwego rwo hejuru bivuga ko mu Rwanda ngo hari abagabo bakubitwa n'abagore babo ariko bakicecekera kuko ngo biteye isoni kujya kurega umugore ko yagukubise iyi ni BTN TV njye ndi Mahoro Samson mu mudugudu wa Kavumu mu karere ka Muhanga mama n'ukubise papa amukubise iki igikoni kinini arakoze Mahoro Samson mu yandi makuru avugwa hano mu gihugu cy'u Rwanda gahunda yo gutanga ibiribwa mu bice bitandukanye bigize umujyi wa Kigali irakomeje ni mu gihe abaturage bategereje imyanzuro ishobora kuza gufatirwa mu nama y'abaminisitiri akenshi ikunda kugaragaramo impinduka mu rwego rwo kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19 inkuru ku buryo burambuye muraza kuyikurikira mu makuru yacu ataha naho polisi y'u Rwanda ikorera mu karere ka Musanze yatangaje ko ku bufatanye n'abaturage Murenge wa Nkotsi hafatiwe abantu 94 bari mu nzu ebyiri zitandukanye aho basengaga barinze ku mabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyaruguru CIP Alex Rugigana yavuze ko aba bantu bose bafashwe nta bwiriza ryo kurwanya icyorezo cya COVID-19 bubahirije yagize ati bari abantu icyo bahuriyeho ni ukutubahiriza amabwiriza y'inama y'abaminisitiri iherutse guterana igahagarika ibikorwa bijyanye no gusenga ndetse n'andi makoraniro ahuza abantu benshi ati mu nzu ya Witije hari harimo abantu 89 muri bo 49 nta dupfukamunwa bari bambaye atabandi bantu bose bari barimo nta ntera yari iri hagati y'umuntu n'undi kandi bari mu cyumba gifunganye nta bukarabiro CIP Rugigana yakomeje avuga ko igiteye impungenge cyane ari uko hari ahantu abantu bari baturutse mu mirenge itandukanye igize akarere ka Musanze ngo bityo hakaba hari impungenge z'uko hari ababa bari banduye bakaba bakwanduza n'abandi CIP Rugigana yihanangirije abaturage bakomeje kurenga ku mabwiriza nkana anabibutsa ko bazajya bafatwa barenze ku mabwiriza yo kurwanya icyorezo cya COVID-19 bazajya bacibwa amande ajyanye n'amabwiriza yo kurwanya COVID-19 abafashwe bahise bajyanwa muri stade ubworoherane y'akarere ka Musanze baraganirizwa ndetse banacibwa amande hakurikijwe amabwiriza tukiri ku cyorezo cya COVID-19 minisiteri y'ubuzima yarayitangaje ko abantu babiri bishwe n'icyorezo cya COVID-19 ibi byatumye umubare w'amaze guhitanwa n'iki cyorezo mu Rwanda ugera ku 198 mu gihe abayanduye bo biyongereyeho 155 abarwayi bitabye imana ni abagabo babiri b'imyaka 83 ndetse na 41 abo bose n'abo mu mujyi wa Kigali itangazo rya Minisante ryerekana ko ejo ku wa mbere hagaragaye abarwayi 155
barimo 60 bakuwe mu mujyi wa Kigali n'abandi basanzwe mu turere dutandukanye tw'igihugu, harimo 23 bakuwe mu karere ka Kirehe, Rwamagana habarwaye 10, Nyagatare 7, Nyamagabe 7, Gakenke 6, Huye 6, Gisagara 5, Kamonyi 5, Gicumbi 3, Ngoma 3, Gatsibo 3, Karongi 3, naho Musanze hakurwa umurwayi umwe, Rusizi abarwayi 2, Muhanga 2, Rubavu 2, Ruhango 2, Ngororero 2, ni mu gihe mu karere ka Nyanza na Nyamasheke aho hose hagiye hakurwa umurwayi umwe umwe. Kuri ubu mu Rwanda hamaze gufatwa ibipimo bya coronavirus 89,000 n'ibipimo 156, hasanzwemo abantu banduye bagera ku 15,459, muri bo bagera ku 10,272, harimo n'185 bakize masaha 24, abo bose bamaze gukira. Ni mu gihe abagera ku 4,989 bakiri kwitabwaho. Dukomeze twirinde COVID-19. Mubyeyi, nuramukugize umugisha wo kubyara, uyangayika wibaza uzakura ibikoresho byiza bizaherekeza umwana we kuva uruhinja kugeza kuze. Iturize maze ubihayire muri Iturize Ubeho Shop. Niryo duka rukumbi rifite ibikoresho byiza kuva ku by'isuku nka pampa, lingette, amabase meze yo kumwogerezamo n'ibijyana nayo, imyenda wamwambika mu gihe cy'ubukonje cyangwa cy'ubushyuhe, yaba ari mu rugo cyangwa se wamusohokanye. Bagufitiye bibero nziza cyane, amasani meza n'ibijyana nayo bizagufasha kugaburira umwana wawe kugeza kuze. Muri Iturize Ubeho Shop kandi tuzanagwa ibikinisho birimo nk'imodoka nini umwana yicaramo akitwara. By'akarusho ni twebwe duhagarariye pampa na lingette bya Iturize Baby. Izi pampa zahawe icyemezo cy'ubuziranenge na RSB kandi ubuhanga zikoranye buhisuka umwana wawe, dore ko zishobora kujyamo hafi litiro 3 z'amazi. Dusanga mu mujyi wa Kigali muri downtown muri etage ya 2 mu muryango wa S80 ateganye na La Galette, ndetse niba wifuza kurangura uduhamagare kuri 0782 74 13 71. Inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi harimo no gutwara ibisenge by'inzu. Minemi irakangurira abantu gukoresha fil galvanize cyangwa imigozi yabugenewe mu kuzirika ibisenge, bakazirika neza sharupante zigakomera, bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakariraho amabati bita traverse na rampa. Mama sa, nukuri na uru rubanza rwagutsinda. Siwe watekesheje iki kirungo cya sante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo asante, wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, ntihaburemo ikirungo asante, kuko uburyohe bwo ni Abifuza kukigura muragisanga mu mabutike atandukanye. Ikirungo asante ni Ikoranabuhanga ryoroheje ubuzima. Urugero rwiza ni Ogenius Priority Limited. Yadushyiriyeho Ogenius Panda, urubuga twihuguriraho mu masomo nka chemistry, biology, physics, mathematics ndetse n'andi masomo atandukanye. Icyiza cy'uru rubuga usangaho note, imyitozo myinshi yibanda ku byo wiga, laboratoire zifashisha ikoranabuhanga, kandi ugahuriraho n'abarimu b'abahanga baguha umwanya n'ibisobanuro by'inyongera ku masomo yawe. Umwarimu nawe bikamworohereza mu kwigisha no gutanga imyitozo. Banyeshuri rero bari mu bigo by'amashuri, nimuyeba ku rubuga Ogenius Panda mwiyungura ubumenyi bitabagoye. Wifashishije mudasobwa cyangwa smartphone, jya ku rubuga y3@opanda.xyz dutanga umwirondoro n'amakuru ajyanye n'ibyo wiga ukoresha urubuga nta nkomyi. Ubu butumwa mubugejejweho na Ogenius Priority Limited ku bufatanye na Mastercard Foundation. Genuine Reflexology Center.
Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa izingingo kuko aba bahanga bazihangamura bifashishije reflexology bwa buryo bwihariye bukangura imyakura. Yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gituma ubiri ugasubira mu buryo. Ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorere abandi. Ubu dufite Reflexotherapy TV kuri YouTube twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu. Naho ubumenyi ngiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma ku rubuga wa3@nextreflex.com ku mafaranga 10,000 gusa. Inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga. Sobanuza kuri 0788049964 bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na REG ishami rya Remera. Ikaze mu makuru avugwa hanze y'u Rwanda na makuru tugiye guhera mu gihugu cya Kenya. Abadepite babiri bo muri iki gihugu barwaniye mu Kiriyo nyuma yaho umwe yashinjije mugenzi we ko ari umujura. Iyo mirwano yabaye ku munsi w'ejo ku wa mbere hagati ya Depite Simba aratuhagarariye hagace ka Dagoretti y'Amajyaruguru na Silvanus Osoro uyuhagarariye agace ka Mugirango y'Amajyepfo. Simba niwe imvururu zakomotseho ubwo yaratangiye kugeza ijambo kubaje mu Kiriyo. Yagize ati dufite abayobozi benshi aha b'inshuti z'akadasohoka za Vice Perezida bamaze kwangiza ubuzima bwabo atabanama bandi ntibakwiriye kwemererwa kujya mu mwanya wari wose w'ubuyobozi. Depite Silvanus Osoro wari wasoje ijambo rye mbere yahagurukanye uburakari maze afata mu mashati Depite Simba batangira guterana ibipfunsi. Ubusanzwe Osoro ni inshuti n'umurwanashyaka wa Vice Perezida wa Kenya William Ruto mu gihe arati wari umurwanashyaka wa Raila Odinga utavuga rumwe na leta ndetse Ruto na Odinga bari muri icyo Kiriyo. Abapolisi nibo bahagobotse bakiza iyo mirwano aho yari imaze kudurubanganya ikiriyo cyari kiri kuhabera. Miyandi makuru avugwa hanze y'u Rwanda, guverinoma ya Tanzania yongeye gushimangira uruhande ihagazeho kubirebana no kwirinda icyorezo cya COVID-19 ubwo yatangazaga ko itazigera ishyiraho gahunda ya guma mu rugo mu gihugu. Ibi byatangajwe n'umuvugizi wa guverinoma ya Tanzania Dr. Hassan Abbas ni mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru ku wa mbere Mutarama 2021 aho ni ku munsi w'ejo aho yasobanuraga imishinga ya guverinoma. Yagize ati perezida yahamirije isi ko icyorezo gikomeje guhangayikisha abaturage bitewe n'imigenderanire hagati yacu n'ibindi bihugu. Ati niyo mpamvu tugomba kwitwararika. Ati Tanzania izakomeza kwitwararika bya ngombwa ariko ntibizaba inzira karengane ya gahunda z'abandi. Dr. Abbas yakomeje ahamya ko Tanzania itazagira igikorwa ikora cyahungabanya ubukungu bwayo nko gushyiraho gahunda ya guma mu rugo cyangwa guhagarika ibindi bikorwa by'iterambere. Yagize ati Tanzania ntizigera ishyiraho guma mu rugo, ibikorwa bizakomeza bisanzwe byaba ibikorwa by'imyidagaduro, ibya siporo, ibyo mu biro, ubuhinzi ndetse n'ibindi. Atariko niba wumva udashaka kujya hanze ngo ukore iki ukore ikingirane mu nzu gumi wawe, ariko aho leta ihagaze nuko nta guma mu rugo izigera ibaho. Dorothy Gwajima we wo ni minisitiri w'ubuzima yavuze ko Tanzania idateganya kwakira inkingo za COVID-19 kuko ngo minisiteri y'ubuzima ifite ibyigenderaho yakira izo nkingo. Ijambo rye Dr. Gwajima yumvikanye kandi abuza ibigo byigenga ibya leta n'imitwe ya politike gutangaza amakuru ajyanye n'ubuzima ngo kuko bitari mu nshingano zabo kandi bakabikora banyuranyije n'amabwiriza ya minisiteri y'ubuzima. Nubwo atabaye nk'uwerura, ibinyamakuru byo muri Tanzania byatangaje ko aha minisitiri Dr. Gwajima yashakaga kubwira Kiliziya Gatolika muri Tanzania ayiherutse kuburira abayoboke bayi basaba kwitwararika uko COVID-19 ishobora kuba yakajije umurego muri iki gihugu cya Tanzania. Naho perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Joe Biden yatangaje ko igihugu cye cyiteguye gufatira ibihano Myanmar ni nyuma y'aho igisirikare gihiritse ubutegetsi bwatowe n'abaturage. Hari hashize igihe gito Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigabanyirije Myanmar ibihano nyuma y'igihe kinini icyo gihugu cyari kiyobowe n'igisirikare.
Umunsi w'ejo kuwa mbere nibwo umuyobozi mukuru w'icyo gihugu Aung San Suu Kyi yahiritswe ku butegetsi arafungwa we n'abandi bayobozi bakuru ndetse ishyaka rya Suu Kyi rikaba rishinjwa uburiganya mu matora ryatsinze mu gushinga umwaka ushize. Loni ibihugu nk'Ubwongereza n'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi ibyo nabyo bimaze kwamagana iryo hirikwa ry'ubutegetsi. Hari impungenge ko ibintu bishobora kuba bibi kurushaho muri Myanmar dore ko mbere y'amasaha make ngo ahirikwe Suu Kyi yari yanditse ibaruwa asaba abaturage kwigaragambya. Mu itangazo yashyize hanze, Perezida Joe Biden yavuze ko ingabo zidakwiriye gutesha agaciro ubushake bw'abaturage cyangwa se ngo bashake guhindura ibyavuye mu matora yakozwe mu mucyo. Joe Biden yavuze ko nubwo Amerika yari yatangiye gukuriraho Myanmar ibihano ngo birasubirwamo mu buryo bwihuse kuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigomba kurengera demokarasi ahiri mu kaga. Aha ni naho dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru. Nshimira Jeff Niyonzima ruri ku buhanga bw'ibyuma. Indi gahunda y'amakuru ni ku isaha 12 z'umugoroba ndetse ku isaha 3 z'umugoroba hari amakuru ku buryo burambuye nimuze gucikwa. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola, Imana ikomeze ibarinde.